Kwibaza ngo uwo mwana, Uwo mwana ameze ati? Njyewe reka nkubwire, sibyo? Uwo mwana asa nka murumuna wa Bikira Mariya neza neza, fotokopi. Mbaza ngo uramukorera, fotokopi. Mbaza ngo uramukorera iki? Uramukorera iki? Ndaza kumurya iminwa kandi uraza kubibona. Ariko muvandimwe wanjye, umbabarire, sinkuzi, ntitwiganye, tukiragirana intama yagukandagiye yari ikiremba, yarakutse amenyo no kurya ibyatsi byarayinaniye, none mugiye kurya iminwa y'umwana. Sha, ntacyo nkwijeje. Bebe, erega nikiniraga, mba ngira ngo nkumve. Ubwo se reka nkubwire, ubu tuvugana mvuye kwa muganga, ariko nyigera nyigera, ariko ubu tuvugana mvuye kwa muganga, ariko ibintu kwa muganga bambwiye ntabwo bibaho rwose. Banyandikiye imiti, iyo miti ntabwo ibaho. Mbaza ngo ni iyihe? Niyi yesera, ngaho mbwira. Sha. Ava mvuvura vuba nigendera, ariko Uzi ubundi ukuntu bambwiye ati akabizu basi ko kwitama gusa, ngo niko kari bunkize ifumbi ndwaye. Cyamfasha baby, unkize iyo fumbi. Ibaza umukobwa usa nka Bikira Mariya nsomye umuhungu. Noneho iriya nigga yanjye ndayibwira ikira. Man, nkawe ubu ubaye iki koko? Mwese Man, umva ubaye ngiye iki? nkubaza, Nkawe umva ngiye ubaye iki nkubaza, koko utambwiye? Umva nkubaza, ni kuriya barya iminwa? Eh? Ni kuriya barya iminwa? Uzi ko na bomba atari kuriya bayisaba, none ngo ngusabye iminwa.